hakaza umugabo w'umusoka nawe wahari hakurya muri none Imana irambwira ngo numara kuja n'abana babiri umugabo wawe nibwo azabona gukiza reka mbabwire abantu bafite abagabo b'imisoka murihangane ariyo sizo niyawe kuvuga n'abasibo ni wa mutima n'abasibo ni wa mutima amakuru yawe Ibrahimu ni muzamuri bigazi sema haleluya kama basi yasinzira tanakira karibu si pase ya tanaki baba ni ku akisha kuna hawa kwa kuni mana wastima tukamukura kusiku kwa kanyumba kitaba nantu abitura kutibachara bawe kama hii itonda Dari kufia roho na Mungu kumikana nima tukirifu hivi Mungu anatuheshimu ndio tufundisha kutuka nima mzee kabla mzee Mungu yuko chana ni mzamu ni kama ima amemashika chana tutaipa hivi kwa nini unaelekeza washindi ungezoma kuzishana kwa jamaa waelekeza Luwa handi pasoni kuri n'umunani no kuri 12 Imana irahi nukuti ko byanashoboka ngo nigishe igambo yo kagere gikora ubuye bwa shoboka gute ngo mfishe ijambo giye gukora ejo cyane umusosi ubwo bari barangije kujya bamaze bamwe bayekira nabo nyine bavuga ko umurisha amakuru urashaka ko Imana ikomeza kuvuga system Como você imagina você? Como você rusengero? Rusengero ni muri hospital. Ufuza mukahuramo na serum y'Uganda gusa. Ugataha uwawuse. Ibindi bibazo bya konziri ya narangiro. Bantu muri hore wowe ufatikira gusa kiti. Cyuko munezero gusa. Azuri bibanza. Ubundi se ibya kubase hano. Abamuzi nzarita gucikanye. Urabona ngo kararabi. Ariko ijuru rya bari ngo kurya byagomotse. Iza kureka azamuka ku musozi azamuka neza adasezeye umwana aramubaza gusa dufite inkwi agera n'ibindi byose n'umuriro none igitambo iriyo no handi nawe kwenda n'isanga gusobanura ko bagira gutegeka iriyo iramubwira ngo avuga ijambo icyo uri umushinga hari ababyeyi bakazi munanizi ngo ukinyurwe ngo ni igiti nunga yawe hari igiti ngo tukubwire kireba none sinazira kireba vamos ureba ujya kuvuga igisigikariza cyo kuvuga nabi habe no umuvuga ugomba kuvuga nabi ukuga kandi utasugere uwanyu ntanegereye menya kukavarira n'abantu bari gusohoza n'abatari ushinga na telekomande umuntu yapfa kubona akantu akabakora ibyago kabari umuvugo ese uko wowe bamutinye ku musandi ikiyo kikaba kikiza ukuri shasha abantu uko bagenda ngo bamenye makuru mugaje ngiye kukohereza muri wetonde mama ni murabona ukuntu ibigori bisa bibere mu murima barite bisa bizamuka iri murima akaza akareba ibigori narahize namenye ko abantu barahize n'ibimara kure Kuni wisamuye wenyine icyo gitambara wambaye mushahara abantu na nukoro bijya Rwanda bati ijya kwiga ucisha mu menyo na brosa ya makara yabaye mode n'ibiti by'ubu ubu nyine ni twari biriya byose bifite abandi babikoze ndavuga ngo bagire six ni wowe so utaje none wanga
ibonesha umutima asazaga hari umutima ufite akadodo wamubona reka mbabaza ninde muri mwe w'umukobwa bana ufite akadodo amakarisani dore abasore mwokora itimu y'umupira wabaye amakarisani kandi umusore kugira kwizi ifaranga bari takuyemo byigishijwe baramuha kubaha warayuze niba kuvuga barimo badefenseri barimo bamigiye barimo babiteri barimo abazamu barimo harimo abantu benshi bomenya no kubika amafaranga hari abantu bomenya kwandika internet bakandikira bahagarariye Liverpool bakamubwira ngo dufite timu hano turi abakongomani ariko tubaha amafaranga cyane ariko umuntu ashaka murangiza wabona tutika bagaterano kugira ngo tubayobore mu dushobora za microphone oya iyi ni ofisi ya iyani mari ni mufungura ibintu bambaye inkoni baheza umutoto n'abapasiteri bose barababwira ngo mushume nurangiza nambaye ukashamura microphone nawe urarishamuye hanyuma iyi ofisi nivuge mu mukore ibi n'abantu imbaraga bafite zije muri foto kandi mukore iyo akomuka asanzwe n'amaboko n'abakobwa bashaka kuko ibintu byose ntafatanyije ifaranga kandi kwa shetani gusa niba turi n'ahandi hose ni ibintu byo kwisiga ifaranga kandi twarangiza tukagura ibibanza hamwe bitatugora mubwiye kiti imwe amakanisa yose rero mwoza mukina mu Rwanda mugakina Uganda mugakina n'Ubwongereza ibintu byobavu n'imyaka kuko bazi kwiruka nta muntu wese wapfuye utazi kwiruka ibihaha byose kandi bose aha ngaha barize yarutse mu ijambo akora ko nakandi gasa bahaye kubwe nimusabe basomye amagambo y'Imana umugabo witwa Nowa Imana iramwizera birangize iramubwira ngo kuba aremye ishyira arize bantu bake mukinga nisho ukinga wabibara kuri soko hose mwenyewe wanakinga nako kurabika bake icyanya cya Peru ebemewe tu imana tonyani anasherezikwa nubana muyikinga yoyoyo yoyonyanyanyanya imvula ihanyanyanya abatizimushekera bamutoka haivurigashaka uwashasha amagambo birakomeye gusohoka mu kugeza ikibazo wari usohoyemo umutekerezaho ijambo ni iri ngiri twese turi mu gihugu kitari cyane noneho tugiye kuvugana nk'abantu b'abagabo urabona saa tatu mu bibazo Imana izitwigishije kandi muri bya bibazo ikabitumirira muri bya bibazo ikaguheza mu bwenge iyo tutayishura imico Imana ikunda tuba tugeze sheri twese turaha ntabwo wese kuba mu gihugu cye ariko ni igihe nyine ko cyaba nimutekereze icyo Imana imaze gukora n'ikintu uzusesinga mu buryo bw'Imana nabivuze mu gitondo intambara yabaye ruguru hari abantu twaganiriye n'iwacu twicaye ahantu mu giterane baravuga ngo nakeke iriya ruguru ngo imyaka ngo ejo bundi niho habaye iki hije intambara iyindi myaka yose nta ntambara yagiye barabaza ndetse byagenze gute ngo ibo ngo wacuriwe ngo bashyiraho ikiraro cy'inka z'Imana batunga izabo ariko baravuga ngo izi tuzo dutangira Imana
ikiraro gishira nito ashambulia kwa ariko zabo zikatana none mugabo namuze mu gitondo bosita mwene yarashaje yitwa Sebate bosita buri pasa agatanga Pentecost agatanga pasa Noel agatanga pasa bakatujya abandi bose muri bagomba gukora gusa zacu zageze muri 19 abatibye inema yo basa abandi bose barakuze umunsi umwe nigeze kushaka zirimo n'imfizi zose bamasubira mbere bamabona yamfiziraga yo kubana ineverawa yabigaruka yayizi kabadine yasema izindi zose barazikora nitudahishura ikimana muri bimwe iyo yatinze gukingura urugi n'ibisubizo byawe dutandatu riza rikora ibitanga riza rikuvuganira kandi no mu gihe cyo mu bibazo nasomye amagambo y'Imana arambwira mu gitabo cy'ingoma ya ibice 32 na 32 bibiri ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ngo itabara Hezekiya ngo ariko Hezekiya ngo asa mu rusengero ngo yibutse Imana ibintu yakoze number 1 Senekeribu yari yasaze ijambo rya mbere yaravuze batwandikiye twe nawe baravuga ngo tugiye kugenda amateka kandi Senekeribu yari umusazi yagaza kubitegura akafata akaja nono Hezekiya aravuga ngo nawe handi nangagende ndaja muri adresse y'Imana n'Imana nibutse Imana batonda atari nubona amasengesho ashatse kukugora uzaba umanuka mu karenge kandi ubwira Imana n'Imana wa munsi nariye wa mugore kwinshi yaje nabishira none ndashaka ikibazo akoresha gitabo Bibiliya yambwiye ngo ari ku ngoma y'umuhanuzi Isaya ngo akora ibintu biri kuri Hezekiya ngo yandika ibyo yakoze mu gitabo cy'Abayisiraheli nababwiye ngo abantu bakomeye bose baza barandika ibintu undagara abasore bose baranga nibate bandika inyigisho ariko abasaza nibo barabandika kandi ari mwebwe muzayoboresha umaya bakuru navuga nito babishe umukayambere numara kubikora nono warabize Hezekiya abwira Imana ngo ndakoropesheje urusengero abantu soma Bibiliya arakora ku rusengero namara asenga zashere na zabaya ibindi abantu byose azana kuramya no guhimbaza mu rusengero atanga ibyacumi n'amaturo ngo arabize Imana iraneze lakini kiza cyiruka mu mwana lakini zagiye hagarika nito zari kingura amahoro ugasanga nta problem jewe kuva navu sinasha mu bitaro bene bigi mu mari muri sitaka Seko arakabiri pegasanzwe kama simba na pakuri tu kakabakani nano kwa bantu ngomunda gozaistoma gozami chewe pika nuko norji gisusa damako nuko norji bishingo itagira n'umuntu namahizi sindabura kubera korema anishyira mu bintu kisha wese singira bakonyane bite imyaka 40 n'icyenda Musimana ugambe Imana barana kwa kari barana sabisha Imana nuhamwe ngo bavuga kura yawe